Libya ubu ni igihugu kimaze imyaka irenga 11 mu ntambara. Intambara yatangijwe n'inyeshyamba zashaguhiri ku butegetsi bwa Perezida Bashar al-Assad umaranye imyaka 23 yose kuva mu mwaka w'2000. Uyu Bashar al-Assad ubutegetsi bwe yaburwanyeho bikomeye cyane ndetse anatabaza Uburusiya bwa Vladimir Putin ngo bumufashe agumane impano n'umurage yahawe na se Hafez al-Assad. Kuko nyine Bashar uyu yabaye perezida ari uko samaze gupfa, abanyasiriya bahisemo gusimbuza umutegetsi umuhungu we. Putin nawe muri serivisi y'agatangaza yarinze Assad ku kiguzi cyose byamusaba, ku buryo Assad atajya abona amagambo ashimiramo Putin. Ariko nanone uko bimeze kose ubundi bisa naho yari impano yizaniye Bashar, kuko ubundi se wari warateganyijwe kuzasimbura se, ahubwo perezida yari kuzaba mukuru we Bashar al-Assad. Ariko uyu yaje kugwa mu mpanuka bituma ikarita ihindukirira Bashar. We yari yarakurikiranye ibijyanye n'ubuganga ndetse rwose ibya politiki ntibyajyaga bimucira ishati. Inzira rero byaciyemo kugira ngo Bashar al-Assad abe perezida wa Siriya nuko yayoboye kugeza uyu munsi tuvugana. Niyo ngingo yacu uyu munsi. Wageze kuri Rwanda Today. Nitwa Oscar Dushimye. Nguhaye ikaze. Ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyane. Iyo urebye imyitegeko nshinga y'igihugu cya Siriya kigenderaho nk'uko ryavuguruwe mu mwaka wa 2012 mu ngingo yaryo ya 86, harimo ko Perezida wa Repubulika atorwa n'abaturage mu matora yako kanya nta zindi nzira bisabye. Nyuma ugize amajwi menshi muri ayo matora akaba ari wa Perezida wa Repubulika wa Siriya muri manda y'imyaka 7. Iri tegeko nshinga ry'igihugu cya Siriya kandi risobanura ko Perezida ashobora kongera gutorerwa indi manda inshuro imwe, ni ukuvuga ko ashobora kwiyamamaza indi nshuro imwe gusa. Nuko kuva muri 2012 iryo tegeko riteye. Gusa nubwo ryavuguruwe muri 2012, na mbere yaho ryavuguruwe inshuro zitabarika kugira ngo rifashe umuryango wa Assad kugumana ubutegetsi. Kwa kugira ngo Assad agere ku butegetsi ndetse n'abugumane, iri tegeko nshinga ryahinduye kenshi rwose. Bigendeye kuri iryo tegeko nshinga rero, Perezida Bashar al-Assad ategetse Siriya imyaka 23 yose kugeza uyu munsi, ndetse mu mwaka wa 2021 Perezida Assad yongeye gutorerwa indi manda y'imyaka 7 izamugeza muri 2028 ategeka Siriya. Ubwo yavuze ko azamaze imyaka 28 ategeka iki gihugu. Ibyo biramenyerewe. Ariko noneho reka nje nawe dusubire mu myaka 23 ishize, ubwo Bashar yageraga ku butegetsi ku nshuro ya mbere inyuma gato y'urupfu rwase witwaga Hafez al-Assad. Bashar al-Assad wavutse mu mwaka w'1965, yari afite imyaka 34 isatira 35 igihe yabaga perezida. Nk'uko nabikubwiye, avuka mu muryango w'aba Assad, kuko se umubyara Hafez al-Assad yari perezida. Uyu Hafez nawe n'ubutegetsi yari yaragezeho mu 1971 amaze gukora kudeta ya gisirikare itaramenetsemo amaraso. Hafez rero amaze kugera ku butegetsi birazwi ko yayoboye Siriya ukabyumva, ndetse mu matwara y'umwarabu ukomeye nkawe birazwi neza ko Hafez yahanganye n'abayahudi mu buryo bukomeye, ku buryo ntacyo atakoze ngo asenye igihugu cy'abuzukuruza ba Yakobo. Hafez al-Assad mu mitegekere ye yazamuye bene wabo bo mu bwoko bw'aba Alawite maze abahindura ubwoko bukomeye kandi bufite byose, maze mu gisirikare no mu nzego za politiki abuzuzamo ku bwinshi, bituma agenzura igihugu mu buryo bw'ikene wabo, aheza abandi yubaka ubutegetsi bukomeye ariko bushingiye ku muryango w'aba Assad ndetse n'ubwoko bwe bw'aba Alawite. Nuko rero Hafez wari urimo abibona kasaza yatangiye gutekereza uburyo ingoma ye itava mu muryango we, maze atangira gukora ibishoboka byose amenyereza umuhungu we w'imfura Bashar al-Assad agira ngo azamusimbure. Uyu Bashar atandukanye na Bashar utaza kubyitiranya. Uyu rero yatangiye guhinduka ishusho y'ubutegetsi bwa Siriya ndetse n'abaturage bose barabimenya ari uzamusimbura wa se ku butegetsi. Byose byatangiye mu kwezi kwa 11 mu mwaka w'1983 ubwo Perezida Hafez al-Assad wari usanzwe arwara diyabete yagiraga uburwayi bukomeye bw'indwara z'umutima bwatumye ajya muri koma y'igihe kirekire. Icyo gihe murumuna we wari n'amahitamo ye ya mbere yo kuzamusimbura ku butegetsi Rifat al-Assad yashatse guhita muhirika burundu ngo abwigumanire, ariko biramunanira niko guhita yerekeza mu buhungiro. Hafez al-Assad muri uwo mwaka w'1983 yese yemeza ko umuhungu we ari uzamusimbura.
Ufyo gihe afezi n'umuhungu we Basel batangiye kugendana aho yajyaga hose. Mu myaka itangira ikinyacumi cy'igihumbi 1990 Hafez yatangiye kugaragaza noneho ko umuhungu we Basel agomba kuba perezida. Ubwo Hafez Ali Assad yatsindaga amatora yo mu mwaka w'igihumbi 1991 noneho yerekanye ko umuhungu we yaba umusimbura we mwiza ubwo yiyitaga Abu Basel bisobanuye ngo papa wa Basel. Ibi byazamuye izina rya Basel cyane mu maso y'Abanyasiriya batangira kubona neza ko ari we musimbura wa se mwiza. Basel yari umuhanga akaba umwenjeniyeri mu bwubatsi ndetse yaranafite impamyabushobozi y'ikirenga PhD mu bijyanye n'ubumenyi mu bya gisirikare military science. Basel al-Assad yari umukoloneri mu ngabo za Siriya akaba umunyapolitiki w'agatangaza wabitojwe na se kandi wabyumvaga neza rwose. Yabaye ikimenya bose rero noneho byakwiyongeraho impano ye yo gutwara imodoka mu buryo budasanzwe yahita agahinduka icyamamare gikomeye mu banyasiriya bose. Basel wavugaga indimi z'Igifaransa, Ikirusiya ndetse n'Icyarabu neza nk'ururimi kavukire yari yihariye bitangaje ku buryo iyo yabaga yambaye kostime ye y'umukara ari iruhande rwa se umubyara Hafez al-Assad babonaga rwose ari we musimbura we nta kabuza. Se yamwishimiraga bidasanzwe kandi n'abaturage byari uko yari afite igikundiro gitangaje. Rimwe rero tariki ya 21 z'ukwa mbere mu 1994 Basel al-Assad wari usanzwe yishimira gutwara imodoka mu buryo bw'agatangaza yagize atya afata imodoka ye nziza cyane ya Mercedes Benz ayishyira ku muvuduko w'ibirometero 240 ku isaha maze yerekeza ku kibuga cy'indege cya Damascus International Airport aho yashakaga guhita afata indege akajya mu biruhuko mu mujyi wa Frankfurt mu Budage kunyerera ku bura rwaho. Yarihutaga bidasanzwe gusa byabaye nka bya bindi bavuga ngo ntawihuta nk'uwayobye kwa mu nzira ku muvuduko nk'ukomeye. Basel yagonze bariyeri mu nzira maze bihura n'uko nta n'umukandara urinda impanuka yari yambaye maze iyo mpanuka ako kanya ihita imuhitana. Basel shushu w'igikundiro n'ishusho y'ubuhangange bw'abaturage b'Abanyasiriya apfa atyo. Basel al-Assad akimara gupfa igikuba cyaracitse guhera kuri se umubyara Perezida Hafez al-Assad babaye bikomeye. Rimwe yabaye nk'umubyeyi ubuze umwana wari ukiri muto kuko yari afite imyaka 32 y'amavuko yonyine. Ariko bwa kabiri nanone nka perezida yarabuze umusimbura we yateguye igihe kirekire mu nyungu zo kurekera ubutegetsi mu maboko y'umuryango w'aba Assad ndetse n'ubwoko bwe bw'aba Alawit. Ariko ubwo perezida Hafez yaragiye gushaka ikindi gisubizo ku musimbura we. Nibwo rero Bashar al-Assad wari murumuna wa Basel utaruzwi cyane ndetse rwose utaranashishikariraga ibya politike na gato ubwo niho wari ugiye kugirwa umusimbura wa mukuru we kugira ngo azasimbure se ku butegetsi nubwo batari bameze kimwe nyine birumvikana. Bashar wari waravutse mu 1965 ari muti imyaka 3 nyuma ya Basel. Yari umuntu utuje ucecetse rwose utavuga menshi yahute nakunda kugaragara. Benshi mwamuzi neza bavuga ko yari umusore ugira isoni nyinshi. Uyu yari yarize ubuganga, yari umuganga usanzwe uyuvura abantu rwose nta bumenyi n'ubunararibonye yari afite muri politiki n'igisirikare n'umukuru we Basel al-Assad. Bashar al-Assad yari yariyeguriye wese umurimo wo kuvura ndetse n'ubwo mukuru we Basel al-Assad apfa uyu we yari yibereye i Londres mu Bwongereza aho yari yaragiye kuminuza mu bijyanye no kuvura amaso. Ubwo rero nibwo se Hafez al-Assad yahise afata icyemezo cyo gusimbuza Basel murumuna we Bashar. Bashar al-Assad yahise ahamagazwa igitaraganya agaruka i Damascus muri Siriya kugira ngo atangire izindi nshingano nshya zo kuzategurwa kuvamo umugabo w'umuperezida uzasimbura se ku butegetsi. Mu buryo butangaje ibi byari surprise kuri Bashar al-Assad kuko ibyo kuba perezida ntibyari byarigeze biza mu mutwe we na rimwe. Hose muri Siriya ndetse na ubwe yari abizi ko uzasimbura se ku butegetsi ari Basel ariko nyine yari amaze gupfa. Mu mwaka w'igihumbi 1994 Bashar avuye i Londres mu Bwongereza hahise hatangizwa umushinga mushya wo guhanagura Basel al-Assad mu mitwe y'Abanyasiriya bagatangira kumva Bashar al-Assad. Iryo zina kuryakira ntibyavunanye cyane kuko Basel na Bashar ni amazina ajya gusa kandi yari na murumuna wa Basel nyine. Abaturage bagombaga kumwumva no kumenya byanze bikunze ariko noneho icyari gikomeye kwari ukumuha ubushobozi bwo kuzaba umuyobozi ukwiye koko. Nibwo rero akigera muri Siriya yahise yoherezwa mu kigo cya gisirikare cya Homs
ajya gukorera imyitozo ihamba ya gisirikare no kwigishwa byose bijyanye nacyo ndetse na politiki ya Syria ndetse n'iyo ku rwego mpuzamahanga. Muri make yagiye muri icyo kigo kwiga uko baba Perezida. Nyuma y'imyaka mike cyane Bashar al-Assad ari mu kigo cya gisirikare yagarutse mu ruhame. Ariko noneho yagarutse ari Bashar wahindutse cyane mu bintu byose, umusore wahoze ari umuntu usanzwe aganira nk'abandi bose, yagarutse noneho yarabaye umusirikare ukomeye kandi byuzuye uvuga ijwi riremereye cyane yitwara bidasanzwe. Yari yaramaze guhinduka umusirikare n'umunyapolitike wo ku rwego rwo hejuru. Ibyikanzu n'ibikoresho bya dokiteri mu kuvura mu bitaro yari yamaze kwifasha hasi, none agiye kwambara impuzankano za gisirikare agacigatira imbunda. Yamara kubigeraho noneho akabona kwambara za costume yitoza kuzasimbura se ku butegetsi. Sumubyara Fez al-Assad amaze kubona ko amaze kurema umuhungu we mu bushobozi, noneho yatangiye gukora politike ze kugira ngo aharurire umuhungu we inzira zo kuzaba perezida. Icya mbere yahise akora ni uko abasirikare bakuru bose bagaragaraga ko bazabangamira Bashar al-Assad cyangwa se abataramwumvaga bose bahise bashyirwa mu kiruhuko cy'izabukuru, hasigara bamwumvaga kandi biteguye gukora byose akaba umutegetsi ukomeye. Ikindi, imyanya y'aba basirikare bakuru bari bamaze gushyirwa mu kiruhuko cy'izabukuru yahise ihabwa abasore bato bo mu bwoko bw'aba-Alawit bari bakiri bato kandi biteguye gukora byose, bakaba bagaragu n'ibisonga byiza bya Bashar al-Assad wari warateguwe kazaba perezida. Mu mwaka w'1998 Bashar al-Assad yahawe inshingano na se yo gukemura ibibazo bikomeye byari mu mibanire ya Syria na Liban kuva mu myaka y'1970. Muri izi aferi zijyanye na Liban, Bashar yabashije gutuma Liban itegekwa n'umuperezida wari mu matwara yo kumvikana na Syria. Ibyo kwinjira mu by'umubano wa Syria na Liban byatumye Bashar al-Assad abirindura wari vice perezida Abdul Karim Kadam wagaragaraga nk'aho yari umukandida ukomeye kuri uyu mwanya wa perezida, kuko uko Assad yitwaye muri iki kibazo byatumye agaragariza abanyasiriya gafite ubushobozi muri politiki na diplomasi ndetse binatuma abanyasiriya batangira kumugirira icyizere. Mu gisirikare yarazamuwe ku buryo mu kwa mbere kw'1999 yahise ahabwa ipeti rya colonel mu ngabo z'agatangaza ndetse z'umwihariko udasanzwe zitwa Syrian Republican Guard. Mu myaka itanu gusa umuvandimwe mukuru Basel apfuye, Bashar al-Assad yari amaze guhinduka bikomeye cyane. Yari amaze kuba umusirikare w'umunyapolitiki uri ku kigero cyo kuba perezida. Igihe cyarashyize kiragera, maze tariki ya 10/6/2000, perezida Fez al-Assad arapfa. Byihuse, itegeko nshinga ryahise rihindurwa, maze imyaka yo kuba perezida iragabanurwa ivanwa kuri 40 igezwa kuri 34 Bashar al-Assad yari afite icyo gihe kugira ngo abashe kwiyamamaza. Byihuse byakozwe gutyo, maze hashize ukwezi, ni ukuvuga tariki ya 10/7/2000, aho amatora yatsinzwe n'uyu Bashar al-Assad ku kigero cy'amajwi 97.2%, ahita ahinduka perezida wa Syria gutyo. Kuva icyo gihe yategetse Syria imyaka 11 mbere y'uko igerwamo n'inkubiri z'impinduramatwara z'abaturage mu bihugu by'Abarabu ziswe Arab Spring. Muri izi nkubiri, Assad yahuye n'imyivumbagatanyo ikomeye y'abamurwanyaga bamusaba ko yakwigura akajyana n'abandi bose bari bamushyigikiye. Muri Syria ibyiza impinduramatwara byanazanye intambara ikomeye yahitanye ibihumbi n'ibihumbi mu myaka 12 yose kuva muri 2011 kugeza uyu munsi muri 2023. Mu myaka 23 rero Assad amaze ku butegetsi yaranzwe n'ubundi no gutegeka Syria mu gisa naho ari agatsiko k'umuryango kaba Alawit gafite ubutegetsi aho biharira byose. Ibi bikaba n'imwe mu mpamvu zatumye abaturage bamwamagana hakanatangizwa intambara yo kumukura ku butegetsi nubwo batabashije kubigeraho. Ubutegetsi bwa Bashar al-Assad kandi bwavuzwe mu gufatanya na Hezbollah ndetse no guhangana na Israel. Gusa nanone mu myaka irenga 10 ishize hanganye n'abashaka kumuvana ku butegetsi iyo atagira ingabo z'Uburusiya bwa Vladimir Putin. Assad yari agiye kubura rwose habuzeho gato. Nawe rero ntajya abona amagambo ashimiramo Putin wamurwanyiye igihe ibihugu byose byo mu burengerazuba bw'isi byari byamukuye amaboko biri gufasha abashaka kumuhirika, ku buryo ubu muri ibyo bihugu Bashar al-Assad atanakwiyumya akandagira kuko ashinjwa ibyaha by'intambara mu buryo bukomeye. Ariko nubwo hari abashatse kumuhirika byarabananiye, kuko n'ubu ngubu aracyari Damasco araganje rwose ari gutegeka Syria indi manda y'imyaka 7, ku buryo hari ababona ko ashaka gukomeza kuyobora mpaka umuhungu we w'imfura wavutse muri 2001 Hafez
akamwitira sekuru wari umaze gupfa ngo nagwize imbaraga abonuka musimbura maze ubutegetsi bugume mu maboko y'umuryango w'aba Assad ndetse n'ubwoko bw'aba Alawit. Guko ukigisana surprise cyaje kikikubita kuri Bashar al-Assad akisanga ari perezida wa Syria mu byo atigeze atekereza anarota na rimwe none akaho maze imyaka 23 yose kandi aniteguye kugumya kubugumana. Nsoreje ikiganiro cy'uyu munsi wakoze gukurikira Rwanda Today. Nitwa Oscar Dushimi na utaha Imana ibarinde.